Murakoze cyane turabakunda Homework TV Rwanda irabakunda cyane tugiye kwiga ingombajwi rangufi reka dutangirire kuri ra zo mu cyapa reka dutangire kuri rangufi zo mu cyapa reka dutangire rero ubwo ngubwo kuri rangufi nkuru yo mu cyapa rangufi nkuru yo mu cyapa rangufi nkuru yo mu cyapa nuko nuko yandikwa iyo ni rangufi nkuru yo mu cyapa reka nandike rangufi noya yo mu cyapa rangufi noya yo mu cyapa rangufi noya yo mu cyapa nuko nuko yandikwa iyo ni rangufi noya yo mu cyapa reka tujye kuri ra ngufi zo mu mukono ra ngufi nkuru yo mu mukono nuku nuku yandikwa ra ngufi nkuru yo mu mukono nguku yandikwa iyo ni ra ngufi nkuru yo mu mukono reka tujye kuri ra ngufi noya yo mu mukono ra ngufi noya yo mu mukono nuko nguku yandikwa murakoze cyane mu by'ukuri urabona yuko zino ra zitandukanye ra ngufi zo mu mukono dore ni izi ngizi ra ngufi zo mu mukono ra ngufi zo mu mukono urabona yuko zifite utwakirizi akakirizi ka ra ngufi nkuru yo mu mukono ni aka ngaka mu gihe akakirizi kara ngufi noya yo mu mukono ari aka ngaka ariko mu cyapa ra ntagi nta twakirizi zigira kubera ko icyapa kitagira utwakirizi akakirizi ikintu kaba kamaze nuko kajya kwakira indi nyuguti kugira ngo bifatane kandi umukono uba ufatanye niyo mpamvu umukono ari wo ugira utwakirizi nababwiye yuko akakirizi kara ngufi nkuru yo mu mukono ari aka ngaka mu gihe akakirizi kara ngufi noya mu mukono ari aka ngaka ikindi nababwira ni uko icyapa kitaberama mu gihe umukono uba uberamyemo gatoya kubera ko nyine umukono uba ugomba kuberama ikindi ukagenda ufatana mu gihe icyapa ntabwo kiberama kandi ntabwo kigira gute ntabwo gifatana inyuguti zo mu cyapa ntabwo ziba zifatanye murakoze cyane mukore subscribe mukande no ku nzogera kugira ngo buri video yose nizagiza muzajye muyibona ikindi mushatse kugira icyo muvuga kuri ino video mukore comment kandi musangize ino channel abandi bantu mukore share kugira ngo abandi bantu nabo bamenye ino channel bazajye nabo biyigira murakoze cyane
Umwake TV Rwanda irabakunda ku mutima.